umugisha kuri mwese ikaze ku materani wacu mu rugo hamwe n'abana turashimira Imana igirimo gukora muzima bw'abana bacu ukuntu barimo kwiga ijambo ry'Imana no kurisobanukirwa no kurushaho kumenya ibyanditswe byera nubwo muri iki gihe abana bato batemerewe kujya mu nsengero ako turashimira Imana ko yaduhaye ubu buryo bwo kugira ngo tubashe guterana hamwe n'abana muri iki cyumweru rero hamwe n'abana turimo turiga Abaroma bice 12 umurongo wa kabiri havuga ngo kandi nimwishushanye nabikigiye ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose ijambo ry'Imana dusaba uyu munsi wa none nuko duhinduka rwose tugize imitima mishya kugira ngo tumenye neza iby'Imana ishaka bishimwa kandi bitunganye ibyo byashoboka bite nuko tutishushanya nabikigiye ahubwo tugahitamo guhinduka uno rugendo rwa buri munsi uko duhitamo ibyo tuvuga ibyo dukora byose bikwiye kugaragaza ubuzima bw'ubumana bikwiye kugaragaza ubuzima bwahindutse no guhitamo tugomba guhitamo buri munsi gukora ibitunganye gukora ibishimwa haleluya mureke twasangize uko batani wacu umunsi wa none yagenze Imana ibahe umugisha ukomeze kugira ibihe byiza murakoze
mwakoze gukurikirana amaterani wacu mu rugo imana ibaho umugisha ukomeze kugira ibihe byiza mureke dusenge mana turagushima ku bw'uyu munsi wa none turagushima ku amateraniro meza twagize turagushima ku bw'ijambo ryawe twize uyu munsi byongera kutwibutsa yuko duhinduka rwose tukagira imitima mishya kugira ngo tumenye ibyo ushaka ibishimwa kandi bitunganye rwose udufashe kubimenya udufashe kubikora tugendere mu rukundo tugendere mu buntu bwawe tugende tukubahisha tukunezeza turasengera abana turasengera itorero turasengera igihugu cyacu cyose mwami ngo tugirire neza mugisha wakomeze kuba natwe muri byose icyubahiro no gushimwa no guhimbazwa n'ibyawe none n'ibihe byose mu izina rya Yesu amen amen murakoze imana ibaho umugisha mugire umunsi mwiza